mahugurwa yateguwe na Credo Cafe ari mu rwego rwo guhora dutyaza abatrete bacu b'Abanyarwanda. Iyo rero dufite opportunity yuko hari nk'umushampiyona uba ahari, dukunda guhora uko dushobora kugira ngo ashobore kwigisha abenshi bahari bashoboka. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi Credo Cafe nyine yari yafatanyije na Vandre Muzika yatwaye imidari myinshi mu marushanwa menshi mpuzamahanga kugira ngo ashobore gusangiza tekinike ze abatrete bandi baturutse impande nyinshi mu gihugu. Mwabonye benshi barimo urubyiruko n'abana ndetse n'abana b'abakobwa, bikaba ari ibintu rero Federasiyo y'u Rwanda ya Karate ishyigikiye kugira ngo duhore dukora icyo twita uguhererekanya ubumenyi bwa karate. Ni uko mu byo twigisha mu rwego rwa federasiyo no mu makorobo hirya no hino mu gihugu, ntabwo twigisha karate gusa nk'umukino njyarugamba, tugomba kugenda dufatanya no mu kwigisha urubyiruko indangagaciro z'igihugu no gukurikira gahunda za leta, urubyiruko tukaruzikangurira tukazishyira mu bikorwa. Muri urwo rwego rero iyo gahunda yo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi yuribwe uyu munsi, abamwabonye bitabiriye amwe marushanwa bakaba bari bukore, bikaba bijyana n'ibyo duhora twigisha urubyiruko hirya no hino mu gihugu ikarata. Uburindi bwinshi cyane ni ko energy zose zimara hano hasi mu mwango iyo ahagaze gutya karantayi karantsemo ni uko abari hanze positive nyamase negative igutuma wewe kubuhagaze mwabivuze force ikujyana kuri presenter none iyo yagiye gutya mwabibona ndumva kuvuga ngo akora mobilite move none rero iyo agiye gutera agomba kuguma muri ya champ magnétique ya mase abandi muri muratera mwahengamye rekedisi wasohotse muri champ magnétique yawe again ukavamo ugomba kuguma champ magnétique yawe nyine kuva ngo ngiye ubusindi mba mfite akantu katambitse abantu kangana niyo sanduku yanjye iyo nyigize ngomba kuguma muri sanduku yanjye nibyo yababwiye isanduku yawe apana gutera wigize utya uko wiberanya hari indi force negative uri uzanamo yigutoroza ugomba gukora elongation niyo mpamvu ubona agiye numva akoroshya inyuma sibyo yagaruka kongera koroshya apana iyo uhengamye uzana force mu mugongo bigatuma force yawe iradevi ni hahantu uzabona umuntu yataka bamukwepe ugasanga yaucisha ahantu hawe muri straight line ni ya kazi urimo ugomba kuyijera ugahita pa utondagira ugumye mu isanduku yawe. Thank you.
nitwa Eric Marushimana nkaba mfite damenye mu karate Shotokan nkaba ndi umutoza wa Okapi Martial Arts Academy ikorera hano mu kigo cya Don Bosco mu Gasenyi. Iki gikorwa twagiteguye ubwo twatwaraga GMT yateguwe ku rwego rwa federation, twahise tubona ko hari ibikorwa dukeneye gukora nibwo twatangiye gutekereza kuba twakora amahugurwa tukazana abantu babaye champion bakaza gufatanya n'abakinnyi bacu cyane ko tuba tubona ko hari indi experience dukeneye. Uyu munsi rero twagishyize mu bikorwa, iki ni igikorwa cya mbere kirarangiye ndetse hari n'ikindi gikorwa tugiye gukurikiza. Ubwo twatwaraga GMT twiyemeje kuba ibyishimo duhabwa na karate dupfiye kubisangira n'abantu bagizweho ingaruka na jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Twatwaye GMT rero twiyemeza ko tuzajya gusura urwibutso mbere y'uko iminsi ijana irangira, marerezema yarangiye tutarabigeraho, ariko uyu munsi twahiguye umuhigo tugiye kujya gusura urwibutso rwa jenoside rwa Ntarama ndetse twifatanye n'ababyeyi bamwe b'abavuye muri jenoside, twifuje gusangira nabo ubushobozi dufite. Kikaba ari igikorwa twahize kandi uyu munsi tukaba tugiye kugisoza twagifatanyije n'amahugurwa. Ni ukuvuga ngo ya karate dukina ituzanira ibyiza n'umunezero, tunabifatikanye no mu bandi. Yitabiriwe n'abakarateka bagera ku ijana harimo abana batoya kuko nibo ba champion ejo hazaza. Yitabiriwe n'abantu bakuru harimo abashampiyon, harimo abaturutse mu makrebe hirya no hino. Yitabiriwe n'abaturutse mu bihugu duturanye birimo Congo. Yitabiriwe n'abantu benshi cyane, byagenze neza cyane. Ahubwo iyi success ntabwo twumvaga ko izagera ku rwego, kubera ko ikigaragara ni umusaruro ukomeye nk'uko mwabyumvise perezida wa federation yabivuze. Ntabwo birangiriye aha ngaha, nk'uko twabivuganye n'umutoza waje kudutoza uyu munsi, n'ejo bundi tuzongera kandi ibikorwa birakomeje nta guhagarara. Yateguwe n'ishyirahamwe.